mwongeye kwirirwa inshuti za Kristo. Uyu ni wa mwanya wa bwa butumwa bwiza uko bwavuzwe na Yesu Kristo, igice cya gatanu cy'ubwiru bwa Bibiliya. Mu bice byaranje murazi neza yuko twagiye tuvuga iby'isezerano rishya n'isezerano rya kera aho bitandukanira n'amategeko. None muri kino gice cya gatanu turibanda ku isezerano rishya. Uko mu gice cya kane twabivuze, isezerano rya kera ryakuweho rirahindurwa nkuko Yeremiya 31 bitubwira, n'igitabo cy'Abaheburayo guhera ku gice cya 8 umurongo wa 6 kumanuka. Kuri iryo sezerano ryahinduwe risimburwa n'isezerano rishya. Isezerano rishya ni amaraso ya Yesu Kristo yamenetse n'imibabaro ye yakubiswe. Nkuko Abisirayeli mu isezerano rya kera bafataga umwagazi w'intama, igitambo, bakakibaga bakagishyira ku gicaniro kikaba igitambo gikuraho ibyaha, ari nabyo byashushanyaga ikindi gitambo kizaza, aricyo umubiri wa Kristo wagombaga gutambwa. Icyo gihe igitambo cyakoragaho ibyaha by'agace gato cyane k'abantu, Abisirayeli bonyine, ariko isi ikomeza kuba mu mwijima y'abanyamahanga. Ariko igitambo cya Kristo cyo cyakuyeho ibyaha by'abari mu isi bose. Ntago bari Abisirayeli noneho, ahubwo icya Kristo gutambwa kwiwe akamanikwa ku musaraba, umusaraba ugereranywa n'igishaniro cyangwa se n'igitambo cyateguwe kugira ngo gishyirweho inkwi, gishyirweho igitambo. Umusaraba ugereranywa n'igishaniro, Kristo akagereranywa n'igitambo. Ibyo ntabwo ari byo byari bihagije gusa, kuko mu isezerano rishya ntabwo ibitambo byakomeje gukora ari iby'inyamaswa cyangwa se iby'amatungo, ahubwo Yesu niwe se aba igitambo. Ntibyakuyeho rero ibyaha by'Abisirayeli gusa, ahubwo byakuyeho ibyaha by'abari mu isi bose. Kumanikwa ku musaraba kwiwe, ubwo yavugaga ati birarangiye, muri Yohana 19:30 uhasome, ngo yacikanye avuze ngo birarangiye. Ni biki byari birangiye? Nuko ibintu byose byari bigeze ku musozo wabyo mu buryo bw'umwuka, kugira ngo bihindurwe bikurwe mu buryo bw'umubiri, ahubwo bibe iby'umwuka. No gukiranuka kw'abantu kwagenderaga mu mategeko kwari gukuweho, ahubwo abantu amategeko y'Imana ariyo yayandi 10 twavuze yarashyizwe mu mitima yabo no mu bwenge bwabo, kuko byashushanyaga kuza k'umwuka wera gushoboza abazizera icyo gitambo kimanitswe ku musaraba ko baba bari mu byaha byabo, kandi ibyaha byabo bikuweho bitazongera kwibukwa ukundi. Kuko twabisomye mu gitabo cy'Abaheburayo ngo ibyaha byabo sinzongera kubyibuka ukundi. Nta n'uzigisha undi ngo menye Uwiteka ko bose bazamenya uhereye koroheje kugira ko ukomeye, ko nzababera Imana yabo nabo bakambera abana. Nidusoma mu gitabo cy'Abikorinto ba 2 tugahera ku murongo wa 5, nibwo uhita ubona yuko icyo gikorwa cyo kwa Yesu yarabaye igitambo gikuru cyahise gitunganywa rwose kirarangira. Uyu mwanditsi Paulo yabivuze neza, aravuga ati 16, nicyo gituma uhereye none tutazagira uwo dutekereza dukurikije amasekuruza, nubwo ariko twatekerezaga Kristo, ariko noneho ntitukimutekereza dutyo. Uyu mwanditsi aravuze ngo ntago uhereye none tuzongera gutekereza dukurikije iby'amasekuruza, ubwo ashaka kuvuga iby'amateka y'Abisirayeli. Abasekuruza bishe amategeko y'Imana mu butayu no mu mibereho yabo yose. Arababwiye ngo nta mpamvu yo kongera gutekereza ibyo byahise byo muri by'amateka byo muri Ancien Testament yo mu isezerano rya kera, ahubwo turatekereza kuri Kristo. Ibintu byarahindutse, nta gutekereza ku mategeko, nta gutekereza ku byo bishe n'ibyo barangije n'igihe bagendanye n'Imana n'ukuntu bishe isezerano. None ibitekerezo byahindutse, ubu ni ugutekereza Kristo. 17 aravuga ati umuntu wese iyo ari muri Kristo aba ari icyaremwe gishya, ibya kera biba bishize, dore byose biba bihindutse bishya. Nusoma no murongo urasanga uri muri Kristo kuba ari muri wowe nawe uri muri we, ibintu byose bihinduka bishya. Ntabwo uba ukiri umunyabyaha, nta nubwo ugitegekwa n'ingeso cyangwa kamere z'ibyaha, nta nubwo ugitwarwa n'imyuka mibi, nta nubwo ukigengwa n'ibitekerezo byawe, nta nubwo ugikora ibyo wishakiye,
kuko uhindutse imbata ya Kristo, intekerezo zawe ziba zihinduwe shyashya kugira ngo ziyoborwe n'umwuka wera, kandi uhindutse umwana w'Imana, kandi uhindutse umutambyi Imana yironkeye, uhindutse ubwoko, uhindutse uwera, byose bihindutse bishya, kuko si wowe noneho ukiriho, ahubwo ni Kristo utangiye gukorera muri wowe. Za ngeso za kamere zakugengaga na ryarari ry'iby'isi no kwikunda n'amahane n'intonganya n'ubusambanyi no kubeshya no kwirarira no kwiyemera n'ubucakura n'ubusambo n'ishyari n'amahane no kuvuga nabi, ibyo byose bihinduka bishya, kuko kera niko wari umeze, none ugiye muri Yesu arabyirukanye, kuko niwe usigaye akorera muri wowe, noneho bihindutse bishya, utangiye kwerera Imana imbuto utabiheshejwe n'imbaraga zawe, ahubwo biheshejwe n'uriya winjiyemo ari we Kristo nawe atangiye gukorera imirimo ye muri wowe. Ubwo imbuto zawe zitangiye kwerekanira mu bantu yuko zuzuye gukiranuka, urukundo rubaye rwinshi, kwihangana, kubabarira, ubugwaneza, ibyishimo, amahoro, ingeso nziza, nibyo bitangiye kugenda bigwiza imbaraga mu bugingo bwawe, wabaye mushya, ntabwo ukigengwa na kamere. Numanuka hepfo ahita havuga ati ariko ibyo byose bituruka ku Mana yiyunze natwe ku bwa Kristo, ikaduha umurimo wo kuyunga n'abandi, kuko muri Kristo arimo Imana yiyungiye n'abari mu isi ntiyaba ikibabaraho ibicumuro byabo, kandi none ho yatubikije ijambo ry'umwuzuro. Nicyo gituma tuba intumwa mu kimbo cya Kristo, ndetse bisa naho Imana ibingingira muri twe, nuko rero turabahendahenda mu kimbo cya Kristo kugira ngo mwiyunge n'Imana. Kuko utigeze kumenya icyaha, Imana yamuhinduye kuba icyaha ku bwacu, kugira ngo muri we duhinduke gukiranuka kw'Imana. Kandi ubwo dukorana nayo turabinginga kugira ngo mudaherwa ubuntu bw'Imana gupfa ubusa, kuko yavuze iti mu gihe cyo kwemererwamo narakumviye, no ku munsi wo gukirizwamo naragutabaye. Murumva ko Yesu yahindutse bya byaha byacu, yahindutse za ngeso zacu mbi kugira ngo ibyaha byacu bikurweho. Rero niwe uduha gukiranuka, ntabwo gukiranuka ariko tugushakisha ngo mu mbaraga zacu tubishobore, ahubwo twe twinjira muri we tukamwizera, none akaduha gukiranuka kwiwe. Kandi mu Mana no muri Kristo, Imana yiyunze n'abari mu isi bose, urumva ko nta n'umwe yakuyemo. Abari mu isi bose Imana yiyunze nabo, ntiyabikibabaraho ibyaha byabo. Harimo ubwiro bukomeye ku musaraba. Yesu yatesheje agaciro ibyaha imbere y'Imana, ntibyaba bigihabwa agaciro. Abantu nimwe muha agaciro ibyaha, mukabigira binini cyane, mukabaho mu buzima bw'ubwoba no gukuka umutima, ariko ku Mana siko bimeze. Imana iturebera muri Kristo yuko ibyaha byateshejwe agaciro, ku buryo n'abantu ntibamenya gutandukanya icyaha n'ingeso za kamere. Tuzabyigaho mu zindi topike. Ubundi icyaha si imirimo ukora yo kwiba, kwica, gutukana, gusambana, kuroga, kwangana amashyari n'amahane, ibyo si byo cyaha. Ahubwo icyaha ni ukwanga kwizera no kwanga kwakira ubasha kugukiza ibyaha. Muri make bisobanuke neza, wowe urarwaye, ufite indwara muri wowe, ni ukuvuga ngo icyaha si iyo ndwara urwaye, ahubwo icyaha ni ukwanga kunywa umuti uri bugukize iyo ndwara. Nicyo cyaha imbere y'Imana, kubera ko Imana yita yari kugukiza ibyaha, ariko ntushaka kwizera umwana wayo Kristo ngo uwemere kutsinzwe, unaniwe, utabishoboye, aguha umuti. Imana iguha umuti ukuvura icyo cyaha kikubamo. Umuti ukuvura icyo cyaha rero ni Kristo Yesu, wizera akagukiza iyo ndwara aricyo cyaha kikubamo. Icyo nicyo cyaha imbere y'Imana. Ababigira nk'impaka twazabiganiraho, banyandikira ku urubuga rwa WhatsApp bakazambaza icyo kibazo, nazagisobanura neza icyaha mu buryo burambuye, kuko Imana Yesu yabwiye abayuda, arababwira ngo umwuka wera naza azakora imirimo itatu, azabemeza iby'icyaha, abigishe n'ibyo gukiranuka. Uyu mwanditsi Yohana rero akavuga yuko igikorwa cy'umwuka wera ari ukwemeza abantu ibyaha, gukiranuka n'iby'amateka. Ariko Yesu akavuga ngo icyaha cyabo ni uko batanyizeye. Murumva ko icyaha si ya mirimo dukora, icyaha ni ukutizera, ukubita ya mirimo mibi iri mu muntu igakurwamo. Bisobanuke neza, byumvikane. Umuntu muri we harimo igiti ni icyaha, intekerezo mbi na kamere muntu.
imbuto rero ni bya bindi dukora bigaragarira amaso y'abantu, za ngeso mbi dukomeje kuvuga. Rero ingeso mbi twe nizo twita icyaha bitewe n'inyigisho mbi twigishijwe n'abariformed cyangwa se n'abamisiyoneri bazanye ubutumwa. Ni ukuvuga ngo kiriya giti kiranduwemo kamere muntu na za mbuto ntago zakongera kuboneka. Yesu rero yaje kurandura cya giti kitubamo cya kamere kidutera gukora ya mirimo mibi. Ni ukuvuga ngo icyaha nicyo kirandurwa rasine, umuzi wacyo kurwamo n'imbuto zacyo zikagenda. Ariko none n'imbuto zikomeza kutubamo bitewe nuko rasine cya giti gikomeje ya mbuto yacyo iki turimo igikomeza kudukoreramo ariyo kamere. Ibyo rero nicyo cyaha. Rero ndagaruka mvuga ngo uyu mugabo witwa Paulo yabisobanuye neza mu gitabo cy'Abagalati igice cya 5:24. Aravuga ati abari muri Kristo Yesu barambye kamere n'irari. Urumva ko kamere irabambwa. Abantu benshi bagenda bigisha inyigisho zivuga ngo kamere ntigipfa, ngo kamere ibana na nyirayo kugeza ubwapfuye, kuko nyine barwanye na kamere irabananira. Ahubwo kamere igenda itakaza imbaraga zayo kurushaho kwegera ubwiza bw'Imana, urushaho kuba muri Kristo, nuko Kristo arushaho kugenda aganza ubugingo bwawe. Kamere iragenda ibambwa, igenda ipfa, ikagenda itakaza imbaraga. Abantu benshi kuko bigishijwe inyigisho mbi zituma birwanirira, zituma bumva yuko bo babishobora, kamere yanga gupfa, bageraho bavuga bati kamere ntigipfa, ahubwo kamere ibana na nyirayo kugeza ugapfuye. Izo nyigisho ntabwo ari iz'ukuri. Turebe iby'izo nyigisho. Reka mbivugeho igituma kamere iz'abantu cyangwa se kamere zacu zitajya zipfa, zikomeza gutegeka no kurwana mu ngingo zacu zikadutegeka, bigatuma tutabasha kubona ubutsinzi bwo kuzinesha. Twakwibaza duti ese biterwa n'iki? Biterwa n'ibintu bibiri twereka gukiranuka kuzanwa no kwizera tubiherewe ubuntu, kandi tukongera tukabona mu byanditswe gukiranuka ko kwihangira. Murumva ko ari ibintu bibiri bitandukanye. Hariho gukiranuka ko kwihangira kuzanwa n'amategeko, no gukiranuka kuzanwa no kwizera tubiherewe ubuntu. Iteka iyo uri mu gukiranuka ko kwihangira gushingiye mu kumvira amategeko, kamere ntabwo izigera ipfa, izakomeza gutegeke. Ariko numenya yuko uri wa kamere kandi uri umunyabyaha, ukeneye ubufasha bukuranduramwo uwo muntu wa kamere, icyo gihe uzizera. Ni wizera uw'icya kamere azabiguhera ubuntu, ni gifite azaguha. Iyo mpano rero azaguha y'ubuntu ni imbaraga z'umwuka zizaza muri wowe zisenye wa muntu wa kamere ugukoreramo. Benshi rero biratunanira bitewe nuko twumva ko twe tubishoboye. Niyo mpamvu abantu benshi bakunda kumva bavuga ngo ndagerageza gukora neza, ngo ndagerageza gukundana, ndagerageza gufasha abantu, ndagerageza kwirinda kurakara, ndagerageza kwirinda gutukana, ndagerageza kwirinda gusebanya, ndagerageza kwirinda gusambana, ndagerageza kwirinda kubeshya. Iyo uteke uvuga ngo ndagerageza, bigaragara ngo si imbaraga za Kristo zigukoreramo, ahubwo ni wowe wikorera ku giti cyawe. Ariko igiye kugerageza bizakunanira, ukavuga uti ndananiwe, ndayamanitse amaboko, gukiranuka no gutunganya Imana byarananiye, nkeneye ubufasha buva kuri Yesu. Icyo gihe rero Yesu nibwo azaguha imbaraga ziwe. Nuko bigendekera umuntu wese udashaka kuba mu gukiranuka aheshwa na Yesu, ahubwo akagerageza kuvuga yuko we ari gushaka kugerageza gukiranuka, cyangwa se ari kugerageza gukurikiza amategeko, cyangwa ari gushaka ukuntu yakurikiza ibyanditswe. Uwo muntu aba ari mu gukiranuka ko kwihangira, gukiranuka yishakashakamo, kandi umuntu wa kamere ntiyabishobora ngo yishakashakemo gukiranuka azakubone. Gukiranuka kuba muri Kristo. Umva ko Paulo yabwiye Abaroma banze kwizera Yesu. Mu gitabo cy'Abaroma, urwandiko rw'Abaroma igice cya 10 umurongo wa mbere. Bene data, ibyo umutima wanjye wifuza nibyo nsabira Abisirayeli ku Mana, kugira ngo bakizwe. Ndabahamya yuko bafite ishyaka ry'Imana ariko ritava mu bwenge, kuko ubwo bari batazi gukiranuka kw'Imana uko ariko, bagerageje kwihangira gukiranuka kwabo ubwabo, bituma basuzugura gukiranuka kw'Imana. Kuko Kristo ari we mategeko asoreraho, kandi niwe uhesha uwizera wese gukiranuka. Ngiki kibazo cy'Abisirayeli. Iki kibazo Abisirayeli bafite
bari bafite. Ni nacyo kibazo abakristo b'iki gihe bafite, ni nacyo kibazo abapasiteri b'iki gihe bafite, ni nacyo kibazo abigisha b'iki gihe bafite, nicyo kibazo abahanuzi n'abandi bose bafite. Ni ugutamenya gukiranuka kw'Imana kuri muri Yesu Kristo, ahubwo bakakigisha n'abakristo nabo bakagenda kujya kwishakamo gukiranuka, kubera ko abantu benshi bafite ishyaka, ariko iryo shyaka ryabo ntago riva mu bwenge buvuye mu ijuru. Bituma rero abantu bagerageza kwihangira gukiranuka, ndetse bagashyiraho n'amategeko mu nsengero, ndetse bakigisha n'ibyanditswe uko bitari, kandi ibi byanditswe byose uhereye mu itangiriro kugera mu byahishuwe bivuga umuntu umwe ko ari we gisubizo, ari we solution y'ibyaha, ari we solution ya kamere, ari we solution yo gukiranuka, ari we solution y'imbuto z'umwuka, ari we solution y'imbaraga z'umwuka, ari we solution zirwanya abadayimoni, ari we solution zirwanya indwara, ari we solution zirwanya ibigeragezo, ari we solution za buri kintu cyose kibaho ku isi no mu ijuru. Muri Yesu niho hari igisubizo. Rero iteka iyo ureba ibyanditswe ukavuga ngo nzagerageza kubikurikiza, cyangwa ukavuga ngo biranditse ngo amategeko ngo nzagerageza kuyakurikiza, ndashaka kukubwira ngo ubwo n'ubuyobe n'izo nyigisho bakwigishije zirapfuye. Ntuzigera ugerageza ngo bigukundire, kuko nta jambo ryitwa kugerageza riba mu byanditswe mu butumwa bwiza bwa Yesu. Ijambo riri mu butumwa bwiza bwa Yesu riravuga ngo nshobozwa byose. Umviriza kandi nongere mbisubiremo. Pawulo aravuga ngo nshobozwa byose na Kristo umpa imbaraga. Ntago iri jambo ngo ndagerageza cyangwa uzagerageza mu byanditswe by'ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo bibamo. Nimba rero ugerageza uri mu gukiranuka ko kwihangira, ariko nimba kugerageza byarakunaniye, emera winjire mu gukiranuka uheshwa na Yesu Kristo. Umva ko Yesu yabwiye abigishwa bari bamugose hamwe n'abayuda. Ibyo turabibona mu gitabo cy'Ivanjiri ya Yohana igice cya 5 umurongo wa 39. Yesu ababwiye gute? Abwira abayuda bamwumvaga n'abari bamuri hafi. Yababwiye amagambo akomeye. Arababwira ati, murondora mu byanditswe kuko mwibwira ko muri byo arimo mufite ubugingo buhoraho, kandi ari byo bimpamya, nyamara mwanze kuzaho ndi ngo muhabwe ubugingo. Iki cyari kibazo abayuda bahoraga bashakisha ubugingo no gukiranuka no gutunganira Imana mu byanditswe. Bagasoma amategeko 10 bakajya hanze kubireba ko bashobora kuyakurikiza. Bagakora iby'imihango, bagatanga ibya 10, bagatanga amaturo, bagatanga ibitambo, bakubahiriza umunsi w'isabato uko bashoboye, ariko bikanga bikabananira. Yesu arababwira ati, mwe murajya kurondora mu byanditswe, murashakisha mu byanditswe, murabisoma, mukibwira ko kubisoma muzabasha no kubikurikiza. Nyamara ibyo byanditswe ni jyewe bivuga, ahubwo ni murebe njyewe, mwe kureba ibyanditswe. Jyewe ni jyewe ubaha ubugingo. Ibyo byanditswe ni jyewe byavugaga, ni jyewe byahamyaga. Iki nicyo kibazo abakristo benshi n'abapasiteri benshi muri no misi y'imperuka dufite. Ikibazo dufite nuko twigisha abantu ibyanditswe, ntitubereke ko ibyo byanditswe bivuga Kristo Yesu ngo ari we batumbira, ahubwo duhita tubashyiraho amananiza avuga ngo nimugende ngo mukurikize uko Bibiliya ivuga. Reka mbabwire bene data, nta muntu n'umwe uzabaho uzanabishobora ku isi yaremwa uzasoma ibyanditswe ngo abikurikize. Ntibibaho. Kamere muntu ntibyemera, kamere muntu ntiyabishobora, kuko kamere muntu ibwayo ni icyaha. Rero kuvuga ngo urasoma ibyanditswe bikurikize, ngo kuko ngo byanditswe muri Bibiliya ngo nzatanga icya 10 ngikurikize, ntuzabishobora. Nicyo iby'icya 10 sindabivugaho, ariko nk'itegeko ry'icya 10 ryonyine ryamaze kwamamara ku isi, niryo abantu bose barisha, niryo abantu bose bahanze amaso bumva yuko bazabaho babishijweho n'icya 10. Iyo nyigisho nzayivugaho kwayo. Bibiliya iravuga ngo umukiranutsi wanjye azabeshwaho no kwizera. Ntabwo umukiranutsi abeshwaho n'icya 10 n'amaturo, n'umukozi w'Imana ntabeshwaho n'icya 10 n'amaturo. Iryo jambo ntirizahinduka, umukiranutsi abeshwaho no kwizera. Bivuga ngo tugiye mu by'ibya 10 byonyine, ibya 10 biri mu byanditswe ni 4. Ibyanditswe bitwereka ibya 10 4, ariko icya 10 kigishijwe kizwi cyane ni icya 10 kimwe mu bya 10 4. Ibyo tuzabigarukaho, ariko ntabwo yabishobora. Wowe ntabwo ushobora kurwanya ikikurimo ngo warwanye icyaha kandi kikubamo, ntibishoboka. Rero ibyanditswe bivuga Kristo, niwe bitwereka. Uwo nguwo niwe tugomba gutumbira, uwo niwe tugomba kwizera, kandi tukamutumbira tuzi ko twe byatunaniye tutabishoboye. Rero ibyanditswe byavugaga Kristo niwe tugomba gukurikiza. Abantu benshi bakibeshya kuri uwo murongo uri muri Matayo 5:17 uvuga ngo sinaje gukuraho amategeko ngo naje kuyakomeza. Yesu ni koko ntiyaje gukuraho amategeko. N'ayahe mategeko? Tuzaganira n'iby'amategeko. Amategeko yavugaga nari ya 10
yonyine muri Matayo 5:17 naje kuyasohoza. Aravuga ko amategeko we yaje kuyasohoza. Yesu yaje gusohoza ibyo amategeko yamuvugagaho, Yesu yaje gusohoza ibyo abahanuzi bamuvugagaho. Niyo mpamvu yabibwiye abigishwa be muri Luka 24:44 arababwira ati ibi nibyo nababwiraga nkiri kumwe nanjye kuhereye kera, yuko ibyanditswe kuri njye mu mategeko ya Mose no mu byahanuwe no muri Zaburi bikwiye gusohora. Urumva Yesu yaje gusohoza ibyamuvuzweho. Ariko y'abantu b'iki gihe bo bararera ibyanditswe ntibarebe uwo byavugaga, no bakibwira yuko kujya kwigana ibyanditswe bazabishobora. Ibyanditswe byavugaga byagutungiye agatoki, uriya bari we mureba, uriya niwe bashoboza gukiranuka. Rero abantu benshi turi mu butware bwa kamere no mu mbaraga za kamere, bitewe nuko tureba inyuguti tukareba n'ibyanditswe ahubwo ntiturebe uwo byavugaga. Ikibazo abantu dufite nuko tudashaka guhishukirwa ubwiru bwa Kristo, kuko Yesu niwe centrale yo gukiranuka, Yesu niwe centrale ya protection yawe, Yesu niwe centrale y'urukundo, niwe centrale yo guca bugufi, niwe centrale yo kwirinda, niwe centrale y'ingeso nziza, niwe centrale yo kubana n'abantu neza, niwe centrale yo kunesha ibigeragezo, niwe centrale yo kunesha abadayimoni, niwe centrale yo kunesha abarozi, niwe centrale yo kunesha abagambanyi, niwe centrale w'icyago n'amakuba n'ikintu cyose gishobora guhungabanya ubugingo bwawe. Kumumenya ukamenya imiterere ye n'ingeso ze n'imyifatire ye, gukiranuka niho kuri muri we, kuzuye muri we, arakuguha. Niyo mpamvu ibyanditswe bitubwira muri Yohana igice cya 47 ibimwuzuye nibyo twahaweho twese. Ni ubuntu bugeretse ku bundi. Urumva bahawe ibyari bimwuzuye, ibyari bimupakiye stoke ye, ayihereza bamwizeye, ibinjiramo bahita bahinduka abakiranutsi. Uyu mwanditsi rero Paulo akongera akabitubwira mu gitabo cy'Abaroma igice cya 3 umurongo wa 21. Twumve uko Paulo ahatubwira neza mu Baroma icyo ibyanditswe bivuga kuri Kristo Yesu. Niho ubasha kumva ibyo ndi kugusobanurira neza. Ku gice cya 3 uyu mugabo Paulo akavuga neza ati, ariko noneho hariho gukiranuka kw'Imana kwahishuwe kudaheshwa n'amategeko, nubwo amategeko n'ibyahanuwe ari byo biguhamya. Uku gukiranuka kwabayeho kuva isi itararemwa, kwari ukw'Imana, kandi kwarahishuwe, ni ukuvuga ngo kwari guhishwe igihe kirekire kutazwi, kutaraboneka. Ariko amategeko arakubanziriza, ariyo ibya bitabo 5 bya Mose bivuga amategeko. Noneho n'abahanuzi nabo nibo bakubanjirije, barakuvuga, baraguhamya. Amategeko arakuvuga, n'abahanuzi baraguhanura, kuko kwari guhishwe ko kuzaza. None bimaze isezerano rya kera ni amategeko n'abahanuzi bihamya uko gukiranuka kw'Imana kwari guhishwe, nyuma kuza guhishurwa. 22 niko gukiranuka kw'Imana bizeye bose baheshwa no kwizera Yesu Kristo. Ni ukuvuga ngo uko gukiranuka kw'Imana kwerekanwe na Yesu igihe yazaga mu isi. Yesu niwe yaje kugaragaza uko gukiranuka, noneho abamwizeye ko ari we gukiranuka kw'Imana arakubaha. Uko kukubaha niho za mbaraga z'Umwuka Wera zabajemo zibaha uko gukiranuka. Niyo mpamvu itorero rya mbere ry'abizera ridafite aho rihuriye n'amatorero y'iki gihe, n'abakozi b'Imana bo mu isezerano rishya ba mbere b'intumwa za Yesu. Itorero rya mbere ntaho bahuriye n'abakozi b'Imana b'iki gihe, ndetse n'abahanuzi b'icyo gihe ntaho bahuriye n'ab'iki gihe, n'abavugabutumwa n'abapasitori n'abandi bose n'intumwa ntaho duhuriye nabo. Abangaba bari baramaze kumenya ko muri Kristo niho gukiranuka kuri, bamwizeye arakubaha. Twebwe n'ab'iki gihe abapasitori n'abigisha b'iki gihe n'abiyita intumwa n'ababaye intumwa ku bwa Kristo se, ababyihaye n'abatarabyihaye bose n'ababihawe, ikibazo dufite nk'indwara dufite n'imwe. Twigisha abantu ko bagomba gukurikiza Bibiliya, bagakurikiza ibyanditswe. Izo nyigisho zirapfuye, zibica abantu, zibashyira mu bubata. Nawe ubwawe uzigisha zigushyira mu bubata, kandi ntibishoboka. Ahubwo gukiranuka kw'Imana kuri muri Yesu, kubereka Yesu, tukamenya ibimurishwemo, sekrezi murimo, ubwiru murimo, tukabyereka abantu ko ari byo aribo bagomba kwizera no kwiringira, bakamenya ko ibyanditswe aribo bivuga, ibyo nibyo bihisha abantu gukiranuka. Niyo mpamvu itorero rya mbere baraye mu mbaraga zibashoboza. Izi ngeso tubona Bibiliya tubwira, izi ngeso mbi, imbuto za kamere, ntabwo zigeze zigaragaramo, ahubwo bagaragaje imbaraga z'Umwuka Wera n'imbuto z'Umwuka Wera. Bituma rero baba abantu bari dominante,
abantu bari powerful, abantu bari mu rwego rwo hejuru bakomeye kandi isi yose abatangarira. Ariko ikino gihe siko bimeze, biraterwa n'ikino munsi. Abapasitori, abavugabutumwa, abita intumwa, abahanuzi, abadiyakoni, abakristo bo mu nsengero, majorite ubuhamya dufite mu bapagani turi b'amanyangiste ni manyangatu, turi b'amanyanga, batwita abatekamitwe, batwita arisiko, batwita abasambanyi, batwita izina bitandukanye by'abanyabyaha, kubyo abantu babaye mu kintu cyitwa gucanganyikirwa, ntibazi iby'ukuri, ntibazi iby'ibinyoma. Kubera iki? Kubera inyigisho zipfuye abantu twihimbira tukavuga Yesu uko atari. Rero nicyo kibazo gihari. Nubona ingeso za kamere zikudomina, nubona imbuto za kamere arizo zikorera muri wowe, kandi ugasenga ntibihinduke, ukiyiriza ntibihinduke, ugaterana ntibihinduke, ugatanga ibya 10 byawe n'amaturo ntibihinduke, sikindi wigishijwe nabi, warapfutse, umwuka wera nta mwanya afite muri wowe, kandi ntiyagukoreramo, utarahishukirwa Kristo wabambwe, ntiyagukoreramo wiyumvamo akanyarigabo yuko ushoboye gukurikiza ibyanditswe. Kuvuga ngo kuguma mu mategeko ukumva ko wakurikiza ibyanditswe, no kuvuga ngo bisobanuke ngo wowe uri gukurikiza ibihamya ariko ntukurikiza uwo bihamya. Uwo bihamya rero banza umanika amaboko uvuga uti sinabishobora, Yesu byarananiye gukiranuka, byarananiye gutungana, nkeneye gukiranuka kwawe, maze urebe ko imbaraga za Yesu Kristo zigushoboza. Ibi ndabibabwira ko nanjye ubwo buzima nabo bayemo, ko kuba ndi umukozi w'Imana wo mu manyangiste, ko ndi umukozi w'Imana ugerageza gukiranuka usanga, ariko ntumanikiye amaboko ndavuga nti Yesu tabara ubugingo bwanjye. Nibwo nagize ishukirwa, Yesu arambwira ati mukurikize inyuguti, mukigana ibyanditswe, kandi ni jyewe bivuga. Rero nimurebe jyewe uwo bivuga, jyewe uwo bihamya, jyewe ushoboze. Nuko naje kunguka amahoro mu mutima. Imbuto za kamere mbona zigenda zipfa muri njyewe, kandi zizakomeza zipfe n'udusigaye tuzapfa, kugira ngo ngere mu rwego rwo gutunganywa neza, nk'uko umwanditsi w'Abaheburayo yavuga ngo twigire imbere tugere aho dutunganywa rwose. Abaheburayo igice cya 6 bire ku murongo wa mbere, nuko Pawulo abitubwira. Rero agakiza ni ubuntu, ntago hari icyo twatanze, nta n'icyo turi cyo, no kuvuga ngo ibyo tubiherwa ubuntu, ni gift, ni impano duheshwa n'Imana kubwo kwizera no kubwo gukiranuka. Bene data, naho rero nshakaga kurangiriza mbasobanurira impamvu y'intege nke tubamo, impamvu tunanirwa, impamvu tutabishoboye, twigishijwe nabi, n'izi nyigisho zaturutse mu bayuda b'intagondwa bacengeye mu itorero rya mbere ry'abizera, binjiza amategeko ya Mose. Turabibona mu byanditswe by'urwandiko rw'ibyakozwe n'intumwa, guhera ku gice cya 15 here ku murongo wa mbere ugenda uhasoma. Nuko nguko basubije amategeko mu buntu, kandi ibyo bintu ntibishobora kuvangwa. Ntago wafata vino nshya ngo uyishyire mu mifuka ishaje iraturika. Vino nshya ni isezerano rishya rya Kristo ry'ubuntu, imifuka ishaje ni isezerano rya kera, amategeko agaragaza gukiranuka k'umuhate w'umuntu. Ntiwafata umwenda mushya ngo utere ku mwenda ushaje wacikagurika. Umwenda mushya ni isezerano rishya ry'ubuntu, ikiremo gishaje ni isezerano rya kera ryakuweho, twarabibonye mu bice byatubanjirije. Rero bene data, ibanza wikuremo kumva ko ushoboye amategeko, wikuremo ko ushoboye gukurikiza ibyanditswe, ahubwo rero ibyanditswe bivuga ni Kristo Yesu, aguhishurire gukiranuka kwe. Numara kukwiyumvamo ukagwishukirwa, akuguhe, nakuguha ntuzongera kugira bradofere n'icyaha, ntuzongera kugira bradofere na kamere. Wowe uzisanga warinjiye mu gukiranuka nawe utabizi, bya bindi byakunaniraga noneho usange bakirimo, inyota y'isi n'ibiri mu isi, inyota y'amafaranga n'ubuhemu no kubi n'ibindi amafuti yose uzasanga warayanesheje. Ndangirije kuri iki cyanditswe Paulo yandikiye Timoteyo wa mbere, igice Timoteyo wa mbere ni igice cya mbere nyine, umurongo wa 9. Twumva aya magambo Timoteyo yandikiwe na Paulo. Aramubwira ati ku 8, icyo akora tuzi ko amategeko ari meza koko iyo umuntu ayagenjeje uko bikwiriye amategeko, kandi tuzi ko amategeko atashyiriyeho umukiranutsi keretse abagome n'ibigande n'abatubaha Imana n'abanyabyaha
n'abatari abera, n'abatita ku by'Imana, n'abakubita ba se na ba nyina, n'abicanyi, n'abasambanyi, n'abagabo bendana, n'abanyaga abantu bakabagura, n'ababeshyi, n'abarahira ibinyoma, n'ibindi byose bidahura n'inyigisho nzima. Urumva, amategeko abereyeho bene aba. Nimba nawe ushaka gukurikiza amategeko, uri muri aba bantu, uri mu bigande, uri mu batubaha Imana, uri mu bakubita ba se na ba nyina, uri mu bicanyi, uri mu basambanyi, uri mu bagabo bendana, uri no mu banyaga abantu bakabagura, uri mu barahira ibinyoma. Nuko umuntu wese uri mu gukiranuka kw'amategeko naho Imana imubara. Urumva, ariko umuntu wamaze guhindurwa umukiranutsi ntabwo amategeko aba akimugenga, kuko ntabwo wakuhagira uwuhagiwe. Nta nubwo wakwambika umuntu wambaye imyenda mishyashya ngo uramwambika iyindi kandi n'imishya ikiri mizima. Oya, wiyambura imyenda kuko yanduye. Nimba wahawe gukiranuka kwa Yesu, amategeko se kandi arongera kukurebaho iki, kandi deja uri mu buzima bukurikiza amategeko. Aho ni itandukaniro ry'abakiranuka ku mategeko n'abakiranuka babiherewe ubuntu muri Kristo Yesu bizeye, naho hatandukanira. Amategeko abereyeho abanyabyaha, abatubaha Imana. Ariko wamaze kuba umukiranutsi, amategeko nta mugenga, kuko n'ubundi yibera mu buzima bwo gukurikiza amategeko. Urumva rero naho dutandukanira. Rero bene data, tuziga ikindi gice gikurikiyeho nimbona akanya. Umwami Yesu abampera umugisha. Ufite ikibazo aranyandikira kuri telefone, kode ni 31 guteranya 31 6 8 40 Yari Pasiteri Bahati mu gihugu cy'Ubuholande. Umwami Yesu abamere umugisha. 49 Yari Pasiteri Bahati mu gihugu cy'Ubuholande. Umwami Yesu abamere umugisha. 49 Yari Pasiteri Bahati mu gihugu cy'Ubuholande. Umwami Yesu abamere umugisha. 49 Yari Pasiteri Bahati mu gihugu cy'Ubuholande. Umwami Yesu abamere umugisha. 49 Yari Pasiteri Bahati mu gihugu cy'Ubuholande. Umwami Yesu abamere umugisha. 49 Yari Pasiteri Bahati mu gihugu cy'Ubuholande. Umwami Yesu abamere umugisha. 49 Yari Pasiteri Bahati mu gihugu cy'Ubuholande. Umwami Yesu abamere umugisha. 49 Yari Pasiteri Bahati mu gihugu cy'Ubuholande. Umwami Yesu abamere umugisha. 49 Yari Pasiteri Bahati mu gihugu cy'Ubuholande. Umwami Yesu abamere umugisha. 49 Yari Pasiteri Bahati mu gihugu cy'Ubuholande. Umwami Yesu abamere umugisha. 49 Yari Pasiteri Bahati mu gihugu cy'Ubuholande. Umwami Yesu abamere umugisha. 49 Yari Pasiteri Bahati mu gihugu cy'Ubuholande. Umwami Yesu abamere umugisha. 49 Yari Pasiteri Bahati mu gihugu cy'Ubuholande. Umwami Yesu abamere umugisha. 49 Yari Pasiteri Bahati mu gihugu cy'Ubuholande. Umwami Yesu abamere umugisha. 49 Yari Pasiteri Bahati mu gihugu cy'Ubuholande. Umwami Yesu abamere umugisha. 49 Yari Pasiteri Bahati mu gihugu cy'Ubuholande. Umwami Yesu abamere umugisha. 49 Yari Pasiteri Bahati mu gihugu cy'Ubuholande. Umwami Yesu abamere umugisha. 49 Yari Pasiteri Bahati mu gihugu cy'Ubuholande. Umwami Yesu abamere umugisha. 49 Yari Pasiteri Bahati mu gihugu cy'Ubuholande. Umwami Yesu abamere umugisha. 49 Yari Pasiteri Bahati mu gihugu cy'Ubuholande. Umwami Yesu abamere umugisha. 49 Yari Pasiteri Bahati mu gihugu cy'Ubuholande. Umwami Yesu abamere umugisha. 49 Yari Pasiteri Bahati mu gihugu cy'Ubuholande. Umwami Yesu abamere umugisha. 49 Yari Pasiteri Bahati mu gihugu cy'Ubuholande. Umwami Yesu abamere umugisha. 49 Yari Pasiteri Bahati mu gihugu cy'Ubuholande. Umwami Yesu abamere umugisha.
mirongo ine